mu bihugu muri bihugu bya Afrika nta gihugu cya Afrika na kimwe gifite ubushobozi navuga bwo kuba ngo cya finance abantu ba Robert bakarwana umwaka wose ntambara cyangwa ibiri ibishoboka ahubwo mu mboni zanjye mbona ko ahubwo leta ya Kongo nubwo itabibona neza ariko bamwe mu bantu batera inkunga imitwe irwana harimo na M23 hashobora kuba harimo n'abariya abantu yirwe koraho ingendo ni nka kuri wabonye nka Hamasi yagize gutya ikajya mu bitaro birimo abasivili uraharasa urashinjwa ibyaha by'intambara na nisa wabonye ko byagoranye kuba ko mu guhunga abanyapalestine barahunga akagendamo n'abahamasi nyuma yo gufata Minova SWAT Bukavu niyo yahita ikurikira kandi Bukavu buriya Bukavu nubwo yena nagoma ari strategique ariko Bukavu ni umujyi strategique cyane kuko niba twarabonye alliance akanya ya Tanzania Burundi Afrika y'Epfo n'ibindi bihugu kuri Congo dushaka kubonera indi alliance nanone ivutse nanone kubera ko Congo yavuze ko ishaka kuguhindura ubutegetsi mu Rwanda mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha murakoze cyane ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife icyizere cy'ubuzima Korea Automobile High Technology Limited Izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga bakanishi bakagikoraho rikaka niba kandi uri no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyihaba rupigapiga ngo bayangize kurushaho aha hari na pièces zose z'imodoka zakorewe muri Korea bakagira n'amavuta meza cyane yo mu bwoko bwa Kicks yaba ya motera ya boate na ya feri atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba bateri nange imodoka igasubirana agaciro bayoze gatahari mutongoro namwe mutunze imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho ibanga ni uguhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology bakagukorera maintenance imodoka igahora ari mu ryenge ni Gikondo hateganye neza na paruwasi gatolika ya Gikondo turabasuje turabifuriza kuguma kugira ibihe byiza abakurikiye Primo Media Rwanda turi kumwe na Nkusi Jire Karame na mahoro kabisa hari haciye iminsi utadusura kuri Primo Media Rwanda hari haciye iminsi yako nabonetse yego nizere ko umeze neza nta kibazo ndaho ndashima Imana Nkusi Jire rero ni umusesenguzi mu bijyanye n'ibintu biba biri kuvugwa mu muri aka karere duherereyemo cyane muri geopolitique cyane ugiye rero kudufasha gusobanukirwa neza na neza ibintu biri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bwayo ndetse n'amakuru nyine agenda avugwamo niki kiba cyihishe inyuma buri kintu ubu twatangirira kuri iki gitero ari igitero cyagabwe ku nkami y'impunzi igoma imugunga icirwamo abantu ubundi kiriya gitero cyagabwe nande hagati ya FARDC na M23 bo mbere na mbere amakuru y'iki gitero ubundi yamenyekanye kwa gatanu bituma ndetse perezida wa Congo Felix Antoine Tshisekedi wari uri mu ruzinduko mu Bufaransa ahita ava igitaraganya ni igitero cyabaye ariko mbere yaho n'ubundi hari ku itariki ya mbere hari habaye ifatwa ry'umujyi wa Rubaya bivuze ko n'ubundi hari mu gihe cy'imirwano
hari muri ntabwo umuntu yavuga ko ikitwa frontline kitari gikomeje ngo navuga ati hagati ya M23 ndetse na leta ya leta ya Kongo cyangwa se n'ingabo zayo arizo FARDC ku buryo mu makuru yatambuka nuko ahubwo impande buri impande zombi yaba uruhande rwa leta ya Kongo ndetse n'uruhande rwa M23 bose barashinjanya kurasa ku mpunzi ariko noneho ni igitero nanone bigaragara ko kiri gushinjwa ikindi gihugu nanone cy'u Rwanda ariko kugeza ubu amakuru ahari bivugwa nuko nubwo leta ya Kongo itabyemera ngende hamye ko kiri gitero ishobora kuba yaragikoze kubera kitaba se M23 nta nyungu M23 ifite mu kurasa ku mpunzi Kongo yo ntabwo z'u Rwanda FARDC n'abafatanye bikorwa bayo se ibo bakungukira mu kimu baramutse bagabye igitero ku nkambi y'impunzi bo bashobora kubyungukiramo kubera ko baba bagaragaje cyitwa kita nka impamvu iri mu Italiyani yo kuvuga ngo dore ba bantu barwana bari kwica abaturage noneho bigatuma international community cyangwa se umuryango mpuzamahanga utabona neza ikibazo gihari cy'abarwana ahubwo abarwana bafite impamvu yumvikana bagahinduka ikibazo no kuvuga ngo mu buryo buri diplomasi mu buryo buri diplomatique no kuvuga ngo kiriya gitero Kongo kugishinja M23 byo ibifitemo inyungu swat kabona ubwo yaba ari yagikoze kuko urumva bihita bishyira igitutu kuri M23 mbere na mbere niba nka communauté internationale nationale byemeye kuko wabonye ko nk'Amerika mu byahise ikora isdeclara ibishinja u Rwanda ariko siko bimeze ku miryango itegamiye kuri leta ariko buri miryango mpuzamahanga ama MONUSCO kandi MONUSCO ni iri kuri tere MONUSCO ivuga ko igisasu cyahitanye bari abantu cyaba cyararashwe na FARDC ariko nyine ikibazo bo barabizi nyine bazi n'ukuri ariko nanone siko Amerika itabyemera kandi Amerika buri ariyo MONUSCO none warumbwiye ngo iki gitero cyaba gifite inyungu cyane FARDC kurusha uko cyaba kizifitiye M23 yego kw'iki gitero se gishobora kuba kivamo ibyaha bigize ibyaha by'intambara ntabwo kwaba ari ukwibeshya kwa leta ya Congo bo kwaba ari ukwibeshya ku ruhande rumwe nubwo wenda iyo wenda mu mibare cyangwa se muri karikire nshobora kuba yarayiteye ikabona ko wenda nta kibazo bizayigira nta ngaruka bizayiteza ariko ku ruhande rumwe ni ikibazo kuko urumva aho kugira ngo leta irwane n'abarwana irahindukira ikongera ikica abasivili kurasa ku basivili batitwaje intwaro utanakeka mu mwanzi mwanzi ni urugero ni ikibazo nyine umuti rero waba uwuhe umuti wa kiriya gitero ubundi ni iki cyasunikirije Kongo reka tube turi ku ruhande rwa Kongo rwa FARDC twari kuvuga Kongo ni iki cyasunikije FARDC kugira ngo ibe yarasa kwa ziriya mpunzi kugira ibe yarasa ku iriya nkambi mugunga bishobora kuba ari nka yarabikoze mu buryo bwo gusa nawe yihorera kuko yari imaze gutakaza rubaya ikihorera ku mpunzi se yego impunzi zitaguteye cyangwa ahubwo yakekaga kamo ko M23 arimo birashoboka ko yakekaga ko byanga gukunda harimo abantu ba M23 barakoze infiltration bakagenda muri ziriya mpunzi uretse ko nabyo bitari kuba solution kuko buriya mu gihe cy'intambara inzego z'ubutasi zirakora gushakisha umwanzi bishobora gukorwa mu bundi buryo butari ukurasa mu kivunge nka kuriye uko wabonye ko ni igitero cyahitanye abantu benshi cyane cyahitanye abantu 9 abandi 33 babikomerekeramo ntabwo ari abantu bakeye kandi harimo abagore n'abana bato nubwo icyo kintu ngende kuvuga ngo abagore n'abana bato kuko n'umugabo nawe wakiguyemo ni umuntu kandi n'abahunga aba ari victime uko byagenda kose ariko nkeka ko bavuga abagore n'abana bato kwako nk'abana batabara abanyantege nke ahubwo wenda sinzi impamvu utari kuvugamo n'abantu bakuze niba arimo n'abahunze amahunga ni ibintu ariko bigaragara ko bibabaje hanyuma ibi bintu ntago byakomeza se bikafata n'utundi duce tw'igihugu leta ikagoma kugenda yica abaturage ikabigereka ku nyashyamba bo mundi muri declaration ya M23 nabonye no kwagaragaje ko abantu bishe bari abantu ari abantu bari muri coalition imwe na leta
ni leta n'abari muri koalisimwe koalisiyo imwe nayo ubwo ni bazarendo ndetse na abarundi Sadeke bugirwa irarwana cyane muri ntuza ntabwo yigira kandi Sadeke ijya ahantu hari haratse intambara cyane kuruta ahantu hegera abasivili kuko abonye ko Sadeke impamvu Sadeke tarazamo cyane nuko Sadeke wabonye ko ibirindo byayo byinshi ngo imbaraga zanyu nyinshi yazitwaye Kavumu ndetse no muri akisi ya Bukavu siko ari n'intwaro nyinshi mu minsi yashize zagaragaye zitundwa zivanwa ingoma zijyanwa Bukavu kugira ngo igihe intambara yahageze bazabiteguye kusustaining intambara no gutanga umusaada ariko nk'abazarende bimenyere kwica abaturage n'ubundi akaba ariyo mpamvu se bagenda birara mu baturage gutyo kubera ko n'ubundi basanganwa ibikorwa by'urugumo vraiment none kubona ko bavuga bati turi mu ntambara nta uzapfa kugera kuturega nta gihamye izaboneka kudushinja uretse ko ari kwibeshya nanone ku ruhande rumwe ese ubundi imiryango mpuzamahanga yo ivuga iki kuri iki gitero kuki itabona ko ari genocide ndirimo iranakorerwa abaturage imiryango mpuzamahanga rero ubundi njyewe barambabarira imwe na imwe hari igihe ngifata nk'itabaho kuko ari igihe ijya kuvuga ukabona ivuze ibintu byarenze igaruriro cyangwa se igatinya kuvuga bitewe n'inyungu z'abayifasha cyangwa se z'abatumibaho ni ukuvuga ngo umuryango mpuzamahanga wadekarara ikintu n'urugero nka Amerika itembera ari yuhabije biragoye biragoye ko ushobora kuba umuyobozi w'umuryango mpuzamahanga ubona ahantu hari n'ikibazo gihari ariko watekereza ko nuramuka ukivuzeho vize yawe bazayihagarika ukaba wahitamo gufunga ku muntu ngo gaceceka kuko nk'ubu ngubu niba ari aho ngaho ntabwo wambwira ngo nk'intambara yo muri Sudani n'ubwenda atari muri Congo ariko nayo ni intambara nayo iri kugwamo abantu reba amezi yose imaze abantu barwana imiryango mpuzamahanga yavuze iki muri Libya se bigeze bumva bavuga ikibazo kibaho nuko ikibazo ntabwo ari inyungu za politiki naho ngo abantu bari muri ziriya ntambara ni nabo bo bongera bagafinansa ibyo ayo ma ONG cyangwa se izo NGOs ziri international ku buryo rero kuvuga ngo baritaranga cyangwa se bemere kwishyira hanze ntabwo wagukundira ahubwo no muryango wawe usenya ukavaho cyane ko nk'izi ntambara zo babana zifitemo inyungu iyo leta yatangiye kwica abaturage rero buriya nabyo aba ari ikindi kibazo aba ari ikimenyetso cyo gutsindwa ubundi se mu ntambara haba umuntu wese ujya mu ntambara ntaba yatsinzwe oya ntabwo ariko mbifata ubifata gute nubwo intambara ubundi ni n'ubushonizede ni ukuvuga ngo rero kuvuga ngo umuntu ajya mu ntambara kubera ko yatsinzwe ahubwo wenda umuntu ajya mu ntambara kubera ko izindi nzira zose zananiranye ariko nanone agiye mu ntambara akajyana akarwana n'urwana utarwana akamureka kuko nka buriya nko muri kirene twaribonye intambara itangira ndabyibuka hari mu kwezi kugira ngo kwa gatatu impande zombi zarwanaga zemeye gukora igisa n'inzira abaturage baranyuma bahunga bagenda icyo gihe urumva ubwo uwasigayemo aho ngaho akabona n'ubwo yaba atari umusirikare cyangwa se atari umuntu urwana ku rugamba bifatwa nk'aho yasigayemo nk'umurwanyi kuko niba haratanzwe igihe cyo guhunga umuntu ntahunga ubwo aba yemeye gusustaining intambara nawe ariko urumva niba aba leta irwana iri kurwana n'inyeshyamba yarangiza ikarasa ku nkambi y'impunzi impunzi noneho z'abaturage bayo noneho ni ikimenyetso cyo gutsindwa nuko rero nyuma y'igitero leta z'umuzi umwe za Amerika nk'uko wabikomajeho mu kiganiro ziba zisohoye itangazo zishinja ingabo z'u Rwanda RDF kuba arizo ziri inyuma y'igisasu cyahitanye impunzi z'abanyekongo igoma ibyo ariko guverinoma y'u Rwanda yabyamaganiye kure kuki ubundi hano umuntu yakibaza kuki Amerika ifata iya mbere ishinja u Rwanda u Rwanda ruhuriyehe n'intambara iri mu burasirazuba bwa Congo bo mu mboni zanjye ntabwo ariko mbibona kuko biriya bisasu biraswa ahantu cyangwa wenda n'izi munda zindi zigira icyo bita serial number zigira imibare na code biziranga bigaragaza ahantu zakorewe n'igihugu cyabiguze ku buryo niba warayiguze barakwandika bazi biriya bihugu bigurisha intwaro babizi ngo intwari ni twayigurishije muri iki gihugu ku masezerano aya n'aya bo
hanyuma sinumva n'impamvu n'inyungu rwanda rwa rufite mu kurasa ku nkambi impunzi ziri muri Kongo nkaho riri kurwana na Kongo gusa Amerika nk'igihugu gikunda kungukira mu ntambara kuko Amerika bune ntambara zitabayo nyaka ko Amerika itabaho cyangwa sitabaho imeze nk'uko tubibona uko ngoko kuvuga biriya rero kujya ku ruhande rusa naho rwo ari urw'ukuri cyangwa se kujya ku ruhande ruhabanye n'ibyo Monisco yatangaje kandi kuri tere iyo ibifitemo inyungu zo gukomeza kugaragaza leta ko ikiri umuparitoneri wayo nabwo ndavuga leta ya Kongo ariko nanone ntishake kwerekana neza ko nabahanganye nayo cyangwa se nabatumiye ntambara ibaho nyine aribo M23 nyine bahanganye na leta ya Kongo nabo ubwabo bafite impamvu yo gutuma barwana ni politiki ya diversion yo kumva bagomba guhora hagati ntagira umenya side baherereyeho ariko si ukuvuga ko nabo batazi ukuri ari bakwirengagiza nkana bakagushyira ku Rwanda bigenze bite ahubwo sinzi n'ikibazo kenshi gikunda kuvuka iyo banatera n'amabuye u Rwanda abantu bo muri M23 barwana kakanya na n'isaha ni abantu baturutse bunagana mupaka wa Uganda ni ahubwo nibaza ukuntu ayo mabuye adaterwa Uganda ugasanga u Rwanda nirwo ruri kuyaterwa kandi abo u Rwanda rwafashe rukabambura intwaro 2013 abenshi baracyahari barari mu Rwanda banabakina inkambi y'impunzi barari ntabwo bigeze batoroka ngo bagende sofa rero ntabwo ndumva neza igituma u Rwanda rujya mu majwi ariko urebye ni imvugo n'ubundi abayobozi ba Kongo basanga ngo kumva ko igihe intambara ivutse cyangwa se igihe bafite undi muntu bahanganye nawe tayari ikibazo gihita kiba u Rwanda so Amerika rero nayo ishobora kuba yaragendeye muri uwo mujyo urwo kugira ngo ishimishe leta ariko soko iyo be ukuri ishimishe leta kwaba ari kuyishimisha kwaba ari kuyishuka no kuyishimisha ariko nayishuka byombi cyaribwe no uravuze ngo leta ya Republicana Demokarasi ya Kongo yakishimira ku Rwanda rwaba rushinjwa ibyaha byose bikorerwa muri Republicana Demokarasi ya Kongo yego ni nabyo perezida amaze iminsi mu ngendo amaze iminsi akora mu Burayi harimo aho yagiye aca hose yagiye asaba ku Rwanda rwakirirwaho rwakomanyirizwa cyangwa se rwakirirwa hambarigo bikamwungura iki rero cyatari u Rwanda ese ubundi ni u Rwanda rurwana na M23 rurwana harwana na M23 kandi nanone ikindi kintu buri abantu badakwiye kwibeshyaho mu bihugu muri ibihugu bya Afurika nta gihugu cya Afurika na kimwe gifite ubushobozi navuga bwo kuvuga ngo cya finance abantu ba Robert bakarwana umwaka wose ntambara cyangwa ibiri ibishoboka ahubwo mu mboni zanjye mbona ko ahubwo leta ya Kongo nubwo itabibona neza ariko bamwe mu bantu batera inkunga imitwe irwana harimo na M23 hashobora kuba harimo n'abariya abantu yirwe koraho ingendo sopfa kuko buriya ikibazo suko ikibazo suko si cyo M23 irwana ahubwo ikibazo nuko abazi neza impamvu irwana ntabwo bashaka ikibazo cyari yakirangira okay hanyuma uko gusaba kwa AFC M23 isaba Republicana Demokarasi ya Kongo kuba yakura abasirikare mu mujyi wa Goma bifitanye isano n'igitero cyagabwe urumva harimo impamvu nakwita ko ari humanitarian no kugira ngo nibura no kuvana abasirikare mu mujyi wa Goma n'abaturage ni n'abasirikare ariko n'abaturage M23 bavuze bigomba kuba kumakoraho mu gihe cy'amasaha 72 ngo igomba gukuramo abasirikare mu mujyi wa Goma ngo mu rwego rwo kurinda abaturage ingaruka z'intambara ahubwo ngira ngo bavuga ko urumva icyo ngicyo kidashobora gushimangira ko igisasu cyatewe na M23 yibeshya ko iri kugitera mu nkambi ya gisirikare kugitera mu nkambi ahubwo y'impunzi ahubwo ishobora kuba iri kwirinda ko byanga bikunda bishobora kuba ahashobora kugira indi ntoza skandari iba nk'iyo ngiyo kubera atari nayo nabikoze ikabishinjwa uretse ko ahubwo mbona icyiza nanone ari ukuhavana abaturage mbere y'abasirikare kuko n'ubundi abasirikare bo baranarwana bashobora kwemera ko nyabwo bagatenda tugiye kwivaka iyo baturage tubatwara ahantu wenda birometero runaka abahangana bahangane
ariko bitabaye nkwa ko hangana arimo n'abaturage hagati nyine icyo mbaza ko ibingibi ibitangaje nyuma yuko igitero kigabwe imugunga kigahita n'abaturage nkuko tumaze kubivuga ntabwo iri kubikora mu rwego rwo kwisegura ko isaba n'imbabazi ko yagabye igitero ku nkambi y'abasivile ibitiranya n'iya gisirikare oya nta nyungu mpamya ya Muventura yafite mu kugaba igitero hariye hanyuma ibyo uko yo yenda yaba irimo gusaba leta kwavana abasirikare n'abaturage nako kwavana abasirikare byo ntabwo nemeranya nabyo ahubwo akwiye kuva abaturage mbere na mbere mu rwego rwo kwirinda ko ayo masasu cyangwa se nibyo bombe biremere hashobora kugira ikiyoba kikagwa mu baturage ariko uburyo numva nanone iri kukuramo iri gusaba leta gukuramo abasirikare no kugira ngo birinde intambara n'intambara yangiza ibikorwa remezo kuko M23 kurwanira umujyi wa Goma yego nibyo ariko ni ufata ntizakenera sezanzu ntizakenera amashanyarazi ntizakenera iminara ntizakenera itumanaho ariko nibarwaniramo byo bintu bizasenyuka ndese ubwo bakaba bazayibanka kado ntabwo bazayibanka kado ntabwo kubwumvikane ibintu byose n'ubwumvikane birago nta kumvikana guhari iyo urebye mu mvugo zihari ukareba n'icyo abayobozi bako ngo batangaza muri imisi ukareba ingendo bakora z'i diplomatique discours zabo nta kumvikana na M23 bafite kiretse ahari bibaye ruko yabanesheje ikabumvisha niyo solution yonyine mbona ishobora gutuma rekijya mu biganiro ni ukuvuga ngo turababwiye ngo ntabwo bishoboka ubu se nawe turavuga ko M23 itarumvisha FRDC yaba yarayumvishije iba yaremeye kujya mu mishyikirano kuva itarajya mu mishyirano yo ntabwo barayikanda hababaza ariko mbivuga njyewe ubwo ndagaruka n'ubundi kuri iki gihe kuri ibintu M23 irimo irasaba byo gukura abasirikare muri Goma ngo ni impamvu zo kurindira abaturage umutekano nawe nkakubwira nawe ukagaruka ukatubwira ko umujyi wa Goma batazawutanga nk'impano ndacyareba kuki ubundi M23 isaba ko abasirikare ba leta kankoresha iki kuki inyeshyamba zisaba ko abasirikare b'igihugu bava mu mujyi akaba aribo bawusigarana bo birashoboka ko wenda bamaze kwizera imbaraga bafite mu bya gisirikare ku buryo bavuga ati nimutana nabo duha ku mahoro tuzabuhanganira mu buvemo uretse ko nanone buriya gufata Goma simbona wenda ari ikintu cyihutirwa muri bijyanye n'uko wenda mbona iriya ntambara ya Kongo imeze kuko buriya gufata Goma bihita bigushyira ku gitutu mpuzamahanga ariko nanone ntabwo ari M23 wambona neza ko idafite ubushake bwo gufata Goma kwa ko yigeze no kuyifatira bayikuramo barayiyambura bayizeza ko igiye kujya mu biganiro ariko ibyo biganiro nta kintu byagezeho biragaragara ko rero bashaka no gufata Goma none bakayisustaininga bakayigumana bikaba ahubwo bishobora gushyira leta bikaba ari byo nibura bizasunikira leta mu mishyikirano nabo uko mbibona iranasaba leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukura intwaro zikomeye yashinze mu mujyi wa Goma rumva kwizi intwaro zigomba kwimurwa kugira ngo bakure abaturage mu byago abaturage bajya mu byago bate kandi umujyi wabo urindishijwe izo ntwaro ikibazo bari hagati y'abarwana kandi n'abahanganye nabo hari izo bafite zishobora kurasa ndetse M23 ishaka ngo abari isigarana intwaro FRDC zijugunye ntabwo nyine nibyo narimo kubwira ko ntabwo urumva ahantu bemeye kurindisha intwaro uretse ko nka drone bazihavanye bakazitwara ikavumu muri Bukavu ntabwo ahantu bemeye gushyira ubwirinzi bwo mu kirere ari ahantu ushobora gutakaza gutyo gusa bashaka kurekura gutyo bazaharwanira ideyeri mu mbonizawe nk'umusesenguzi ubona umujyi wa Goma amaherezo yawe azaba uwe M23 izawucakira cyangwa uzaguma mu maboko ya leta ya Kinshasa bo kugeza saa izi ngizi navuga ko urebye wenda ukuntu M23 agiye yanserekera Goma cyangwa se isa naho yizenguruka ubona ko hari tansiyo yo gushaka kuhafata ariko nanone gufata Goma nanone bigusaba
bigusaba imbaraga za gisirikare zo kubushaho gusustaining intambara ukahaguma ariko nanone bikagusaba n'imbaraga za diplomasi za internationale ikintu no mbona bakwiye kubanza gukoraho nenda imbaraga za gisirikare zifite ugomba no gushaka imbaraga nakutako ziri diplomatique zizabavugira muri UN Security Council ntari kugira ngo igihe wenda hagize ubafatira no cyangwa se nenda uvuga ibyo ibindi avuga n'iki byo bishobora gukoma nkokora intambara yabo babona umuntu bavugira n'icyo kintu mbona bakwiye gukora ariko kufata goma birashoboka ariko nanone akanya biragoye kwemeza ko bishoboka ko nabo bahanganye nabo n'abantu kandi abonye ko bakoze koalisiyo batumijemo ibindi bihugu nubwo yana nabyo hari byagiye bimererwa nabe n'abasirikare babyo hagafaterwa ku rugamba ntabwo rero akakanya wahita uvuga ngo uyu mugi ni wa kanaka hanyuma kuba M23 se iri kohereza imodoka mu gutwara abaturage bahungiye muri uyu mugi byo ni ikimenyetso gishatse kugaragaza iki ni geste nziza ni ukugaragaza ko bono ubwo barwana ariko barwanira abaturage barwanira kurokora abaturage barwanira ku mutekano w'abaturage bitandukanye no kwenda leta yabo wenda yo wenda ibica cyangwa se ndikana bagira nabi kanabambura ibyabo kimwe n'abari abafatanye bikorwa bayo mu bya gisirikare rwanda bavuga iri ya koalisiyo ya bazarendo n'abarundi na FDLR n'abandi kubaho babahungisha rero bakabakura ahantu hari intambara ahubwo numva byakabaye na kurwa na leta cyane kuruta n'inyeshyamba ariko nanone bafitemo inyungu kuko nanone ku rundi ruhande inyeshyamba zikenera recruits de plus fati impunzi nyinshi de plus na manpower igenda iboneka zishaka inyeshyamba zishaka gukoresha abaturage aho ngo abaturage bashobora kubonekamo recruits bashobora kubonekamo nyina abakozi abakozi bashobora kuba rekritamo yego ariko nanone bishobora kuba na geste nziza mu buryo bwa diplomasi yo kwereka umuryango mpuzamahanga dore twebwe icyo turwanira ngiki ni ukurokora abaturage ni ukukiza abaturage ubutegetsi bubi ni ukukiza abaturage ni ugushaka umutekano w'abaturage bamaze igihe kiniki ntabwo bafite mu buryo wa interinasiyonali ku buryo ahubwo leta ari ijya kuri presiyo kuvuga ngo yo kwisobanura igaragaza impamvu badakora ibyo bintu bikaba bishobora gusunikira imiryango mpuzamahanga kwamagana leta ya Congo ikajya mu mishyirano ahubwo none ko M23 ivuga ko se abaturage bafashwe bugwate na leta ubu yo ntiyabigiye kubafata bugwate ntabwo ari kubafata bugwate nikivuga ariko iyo bishobora kuba ari ukubabuhora kuko M23 igaragaza ko abaturage bifuza gusubira mu bice bari batuyemo bigenzurwa nayo ariko ko ingabo za FRDC zishaka gukomeza kubagira imbohe koko se nibyo ko ingabo za FRDC zifasha abaturage zafasha abaturage nk'imbohe ntabwo ntekereza ko wenda kubafata nk'imbohe wenda ntabwo nzi tuyigire muri kadere wari ubivuzemo kuko muri abo bantu uko wigarurira abaturage benshi ni kubonamo wenda bagukorera sibyo nani FARDC yo ntabwo aribwo buryo wenda yabifashemo abo baturage oya yo wenda ikigaragara numva bari abaturage ni nabitako ni nkavuga itimuze biranambara ni ukuvuga ngo ntibashobora kujya mu ruhande rwa ukurikije uko intambara yatumye bahunga ntabwo bashobora guhita biruka ngo bajye mu ruhande rw'inyuma rw'amasasa ari guturuka ni ukuvuga ngo bagomba kugenda bajya imbere ariko na leta aho kugira ngo wenda ibafate ibimurira ahandi hantu wenda hari kure y'imirwano aho bagumishijemo hagati nk'uburyo bwo kugira ngo M23 nizo zirwana bazayitega abaturage bavuga bimwe nakubwira none bavuge bati ba bantu murebe bari kwica abaturage kandi twe twari turinze iki abaturage hariya ni turufu rero turufu irarya abari ugucungacungana ntabwo abari ukuvuga ngo urarasana gusa haba hari n'izindi sitarategi umuntu ashobora gukoresha ni nka kuriya wabonye nk'amasi yagize gutya ikajya mu bitaro birimo abasivili uraharasa urashinjwa ibyaha by'intambara na nisabonye ko byagoranye kuba ko mu guhunga abanyapalestine barahunga akagendamo n'abahamasi burasa abaturage bahunga ntibishoboka
nkeka ko rwo niba abo barashobora kwivakiwa bakahabavana bakavana aho ngaho bari nibura baragenda bakajya muri zone ya M23 baka ubwo no gusubira mu bintu byabo ariko nanone hakaboneka n'umwanya kugira ngo barwane ariko hatagize abandi bantu bigiramo ikibazo kandi batari muri noza batari muri position de force. Hanyuma so ubundi abaturage bo bafite ubushake bwo gutaha reka tuvuge ko M23 yavuze ati ngizi modoka ni mutahe FARDC nayo irabagarantisha ati ngaho ni mugende abaturage bo bagenda arabufite kuko buri akuba impunzi ntabwo ari ikintu umuntu yakwishimira cyangwa se ntabwo mpamya ko ari ikintu kiza cyane none no kuba n'umuntu yasubira mu byaho ubwo yene umuntu yakibaza ngo ese ko bagiye gusubira mu byabo M23 ifite ihe capacity yo kubarinda ahubwo ikibazo nagakwiye kukubaza ni ukuvuga ngo M23 kubabwira ngo nimugaruke mu byabo ese uduce yafashe tuyobowe nande aka kanya utwafashe ni tugenzura itugenzura gute ifite wenda umuyobozi w'agace runaka yashyizeho uburyo bwa administration ku buryo abaturage rega abaturage n'abantu cyane rwose twabonye nibasubirayo twabonye abadministrateri bashyizeho mu minsi yashize mu dushe twabonaga ku buryo abaturage bashobora kugirana ibibazo bakagira ababikemura cyane rwose kandi hari n'antuza na cadre n'ishuri ry'abakadre politike bayo batangije muri iyi minsi unakore niyo mvuga turi kwibaka muri side zose zishoboka ariko cyane side ya diplomasi kuko wenda n'igisirikare ariko cyane diplomasi ubwo se abana bariga cyangwa baracyari muri cya kintu ngo nta mwana nta wiga mu ntambara no aho bari nko muri zabonagana amashuri yaratangiye ni kizere kise ko atashobora kuba kuzongera kwirukankanwa n'ingabo za leta ikizere gihari nuko buriya nta waruzi ku kigiye bamaze baba bakimaze barwana na leta niba ari abantu bamaze hafi imyaka igiye kuba ibiri barwana na leta iyi leta yiyambaje abafatanya ibikorwa bose bashoboka ni ibintu n'ibimenyetso bica amarenga ko byanga bikunda abantu ihanganye nabo batandukanye nawe ihanganaga na muri 2013 abaturage baho ibunagana barivuza baragiye barema amasoko niki M23 ishobora kureshyeshya abaturage baho uretse kuvuga ngo wende mu duce turimo nta mirwano ihari umuturage uyo arabona bwa burenganzira bw'ibanze bw'umuturage cyane rwose ubuzima busa naho bwamaze kugaruka kuba ku baturage barayo M23 igenzura ese M23 iramutse ifasha noneho ikindi kintu gikomeye na nuriya mu damu wari uhagarariye ubutumwa bwa MONUSCO muri Congo uriya Bitukita yavuze yaravuze ngo aba barwanyi ba M23 na abarwanyi barwana bafite discipline na abarwanyi barwana nk'igisirikare aho kubona kari cy'umwuga kuruta uko ari njye kuko iyo barwana ntabwo bahohotera abaturage nta nubwo banabangamira abaturage aho kubona ari abantu bashaka kwisanisha n'abaturage cyane rero ubwo bijyanye nije no mujyo bivuze ko ukurikije ibyo yavuze n'ibyo yatangaje urumva ni igisirikare kigaragara nk'ari igisirikare cy'umwuga ni igisirikare kidahotera abaturage ni igisirikare kigaragara ahubwo nk'igisirikare kigamije kubohora abaturage nk'uko bitarukanye wenda n'ingabo za FARDC arizo zifite n'inshingano kurinda abaturage ubwo zibahohotera zikanabambura ibyabo kimwe n'ira koalisiyo yabo buryo rero mbona ko icyo nacyo ari ikintu kimwe gishobora gutuma M23 ireshya abandi baturage barimo kugenda yigarurira ku buryo kuza mu ruhande rwayo baba bumva bari sekirize kuruta kuba bari mu ruhande rwa leta kuri uyu munsi rero ingabo za M23 zigaruriye tumwe mu duce nanone dusatira intara ya Kivu yo mu majyepfo ibi bikorwa bya M23 byo kuguma agenda yigarura uduce tumwe na tumwe bishatse kuvuga ko bizarangira M23 igize yigaruriye kimwe cya kabiri cyangwa zirantara ebyiri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru bo mu gufungura iriya ex indi y'imirwano ngiye mbibona mu buryo bubiri impamvu ya mbere ni uko buriya ko
kufata imirwano kayigumisha mu gace kamwe wara ari uhanganye na leta ifite koalisiyo y'abandi bantu bahanganye mu buryo bwa gisirikare muri tekinika na taktike za gisirikare ntabwo bari byiza ariko yifunguye indi axe ahandi bituma leta nayisa nahita atanya imbaraga ku buryo babishaka kukorohera ku buryo bashaka kukorohera niba uyu munsi wagabye igitero hano ejo kakigaba hariya ntabwo leta mu by'ukuri bituma haba balance aho kugira ngo imbaraga zose zizane zirunda ahantu hamwe nahere zitatanyika zijyana ahandi nawe ukareba hari intege nke ukaba wayataka ese iyi balkanisation ya Congo urabona ishobora gushoboka oya balkanisation ntabwo akanya wavuga ko izahita ibaho gusa uko bigenda bimara iminsi uko diplomatikare yo mu Ventura izagiye igenda yerekana ikibazo cyayo na leta ya Congo ikakomeza kujya muri position mbi yo kwinangira no kwanga ko baganira no gukomeza guhohotera abaturage b'u Rwanda ubufone mpamya ko bigize diplomasi y'ibihugu bishyikira bikomeye nka kuriya muri Sudani byagenze balkanisation yabo ariko aho bikira nka kanya ntabwo wahita bimenya ko balkanisation nacyo kora igishoboka nuko hari ya M23 afashe igenzura ashobora guhabwa autonomy aha nicyo nayingiye kubaza kuki ubundi M23 iramutse ifashe umujyi wagomba cyangwa n'igice kinini cya Congo habayoborwa nande byaterwa n'ibyo bakumvikana amasezerano guko ako kanya urumva haba occupation iyo haba occupation rero hari ibiba kugira ngo occupation ibeho hari ibiba kugira ngo aho hantu hafashwe urumva habe garantize mu buryo umwe cyangwa ubundi nukuvuga ngo occupation ya hano yenda hari strategic kuri leta ya Congo ashaka gusunikira leta ya Congo kujya mu mishyikirano hayisunikiye kujya mu mishyikirano nukuvuga ngo aho M23 yaba yarafashe hari ibyo bakumvikana mu mishyirano ishobora kwemera ko ari irage yagenzura ku rwego runaka cyangwa se leta ikavuga ati hari ahantu wenda hari autonomy haragira autonomy runaka uko byose biba bishingiye ku bwumvikane bw'ibintu bumvikanye ariko nanone byananiranye bikanagirana na diplomasi bishyikira nk'uko narimo kubwira balkanisation yabo Hanyuma aka gace ka bitonga M23 yafashe gerageza utubwire gaherereye he karayimarira iki yo ubwawe nka M23 bo bitonga ni region nkuko wavuga za rubaya cyangwa se turi duce tundi yagiye fata mbere twerekeza ishasha ku mupaka wa Uganda ubwo ariko busa nawe werekeza muri CD Kivu n'ubundi no kuvuga ngo rero ni na hantu urumva ni akisi nshyashya yafunguye ni inzira nziza ishobora kuyerekeza muri Minova kuko ni hafi yaho ubwo ni M23 iramutse ibashe gukonkera Minova nkeka ko ubwo Bukavu ariyo yabikurikira kandi ubwo ufashe Bukavu muri Sud Kivu ni ukuvuga ngo iri akisi y'abarundi bajya banyura muri Sud Kivu baza gutanga support ku ngabo za Congo wabiciyemo kabiri nyeka kore yaba ari ntuza nze yaba resistance cyane ubwo swati na bya bindi twavuga byo kwivana muri goma ingabo za Kongo zishobora guhita zivana muri goma zirinda ko Bukavu na kirya kibuga kinde cyakava mu gifatwa hanyuma iyi Minova iri muri Kivu y'Amajyepfo right iyo irafasha iki ingabo za M23 niramuka ifashwe na M23 usibye kuba iyo cordo ya traminga abaza barundi niramuka ifashe umujyi wa Minova ntago izabifunze noneho ubuhumekero bw'umujyi wa Goma yego nibyo nemo nkubwira ko iramutse yigaruye nka Bukavu wenda na Minova nkubwira no kuvuga ngo nta nubwo Goma baba bagikeneye kuyirwaniramo ahubwo baba bashaka kuyizdrawinga bava muri Goma baza kugira ngo batange support itaza gukomeza gahingukana n'ahandi kuhubwo urumva yabisa naho iri kugenda ikora ikintu gisa n'uruzitiro nyine nibyo ndi kubaza usobanurire abadukurikiye kuko nibyo umuntu umwe ashobora kubyumva ariko bose ntabwo bashobora kubyumva kuri revimwe ushobora kuyikora uruzitiro ruyiganisha he ni ukuvuga ngo nyuma yo gufata Minova swati Bukavu niyo yahita ikurikira kandi Bukavu
buriya bukavu nubwo yena nagomba ari strategic ariko bukavu no mugira strategic cyane kuko nubari ikibuga cy'indege yego ari ikibuga cyakavumwe yego kuburyo rero kubanga ahantu nkawe nyeshyamba zarafashe urumvuretse gufunga iyo corridor y'abarundi ubwo urumva nyine umusada vuye ni wabukibonetse nabandi babasigaye muri rwa basigaye nzira imwe babasigaranye nzira imwe kwerekiza kinshasa kuko kugaruka gutya inyuma ntibishoboka cyangwa target ni kugira ngo bamanuke bajye gusenya zira za CH4 zibatesha umutwe ku rugamba birashoboka ko ni nayo zihagurukira ko zihagurukira kavumu yaba ariyo target y'ingabo za M23 birashoboka ko zira drone ni navuga ko buriya urebye ubushobozi bw'ama drone muri zintambara za vuba na ama drone ubona afite agira umumaro munini cyane kuko zikora imirimo myinshi zishobora gutata zikarasa byose yarimwe zikora imirimo myinshi igiye itandukanye ku buryo rero gufata ahantu nk'ariya zahagurukiraga urumva wabusa naho uci intege w'umuhanganye hanyuma ubwo byabivuze ko na ziriya mbunda zindi ziri ingoma nta kintu zaba zikivuze zihabwa umusada na ziriya ndege amabombe zikoresha ziriya drone zishobora kuyatwara kuko urumva n'imbunda za muzinga zikoreshwa mu bisasu binini ziriya drone rero ziba zishobora kuyatwara cyangwa se ziriya zikarasa ku butaka izindi zikarasa mu kirere ziri hejuru zikajya zirasa ku butaka ziri hejuru ariko izindi zikajya zirasa kure zijugunya kure izindi zikajya kurasa ku birindiro by'abanzi so nkeka ko ari iyo ntuza nyine nayo iyo strategy nayo bashobora kuba barayirebyeho bakavuga bati ntabwo ari byiza ko intambara yacu iguma hamwe reka twagure amashami tunarebe n'ahantu hari twavuga ko hari waze cyane haduteza ibibazo naho tube twahapusa ku buryo leta noneho icanganyikirwa akaba ariyo mpamvu bagenda bavansa bamanuka kuko ubwo uwagira bukavu tayari kisangane yabiri hafi kwikurikiza si ubundi bo bakeneye iyo space yose bakeneye aho hantu hose ubundi ariko ejo bundi hari amakuru n'ubundi yasohotse AFC M23 bavuga ko icyo bagambiriye ari ugufata ari ugukura ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi kandi urumva ntabwo bazabukuraho batageze Kinshasa yaba ariyo target yabo yo kugera Kinshasa ntabwo baba batarayifata yebo kuva barabivuze ntabwo wenda ndi umupfumu wo kugira ariko wenda hari speculation hari nawe ngo ibyo basaba biramutse bitagezweho bakomeza bakarwana badatsinzwe batsinda niyo ntuzi yonyine isigaye Tukiri aho rero mu kwigarurira uduce tumwe na tumwe two muri Congo bikozwe na n'inyeshyamba za M23 Sadekeyo yamaganye M23 isezeranye ibikorwa byo kuyihashya ubundi irayihashyite kandi n'ubundi yagiye gukora iki ntabwo yari yagiye kuyihashya ahubwo igihe cyose maze kuyihashya byayinanije iki aha nk'umusesenguzi kuki noneho yibutse kujya kuyihashya ubu ngubu imaze igihe kirenga amezi ane atanu iri hari hano bo ikibazo gisa na wenda cyabaye muri SADC wenda mpamya ko wenda nicyo cyanateje ibibazo muri SADC ubundi iyo bigeze ku kibazo cya Congo ubundi ibihugu biba bifitemo ntuza cyane akaboko ni Tanzania na Afurika y'Epfo na Angola burya ibindi byose biza bibakinze icyo kintu nubwo nabonye hari ikindi gihugu cyo muri aka karere k'ibiyaga bigari cyajoininze ariko ibyo bitatu nkubwiye kuko no muri 2013 nibyo byari bigize iriya intervention brigade na Zimbabwe nibyo bundi bihugu biba bigize mu ukurikije rero uko senariyo yagenze cyangwa se mu urugamba bisa naho hari ibitaragiye byumvikana wabonye ko nk'abasirikare b'u Burundi barafashwe nyuma y'Afurika y'Epfo bivugwa ko hari abarashwe cyangwa bakagira n'abafatwa bugwate n'ubwenda bitagiye mu bitangazamakuru ntibanabitangaze banabitangaza ndumva hari ikinyamakuru kimwe cyabitangaje barabinabihakana mpamya ko nabo byanga bikunda ubushobozi babonanye abantu bagiye guhangana nabo kuri tere babonye nta advantage yabo yabaye ntoya ugereranyije n'abo barwanaga nabo ku buryo nkeka ko ari nacyo wenda bagize babaye nk'abadutaho cyane abantu ibyo bari biteze kubona bakigera ntabwo ari ibyo bahabonye
Sadeke si wewe ntabwo wenda ari wewe nyine hari nange bwanje nyumva Sadeke je nabaye inkugira ntuza igisana tamperema ariko ndabane ibintu ndeba byerekereye ko mu bigaragara ubona ko bari abahungu bari bariteguye ku kuryo sustaining ntambara kabone nubwo hazamandi barayize. Sadeke rero yo ishinja byeruye M23 ko ariyo yagabye cya gitero twavuze hambere kuri ya nkambi. Akaba ariyo mpamvu yiyemeje kuyirwanya. Nibyo maze gusobanura ko twese twibaza ubundi se yagiye gukora iki niba yibutse kuyirwanya ubu ngubu. Yabigiye kongerwamo izindi ngufu kwa kundi la mafasa yavuze ko yagiye ahinduye ibitekerezo aho ntiyagihinduye yongerera ingufu Sadeke. Bo akakanya biragoye kuko buriyerega Sadeke nubwo wenda tuyivuga irimo ibihugu 16 ariko buri inyingo ya Sadeke yego birimo 16 ariko ibihugu biri muri Kongo ni bingahe ibihari biri present ibindi ariko ari nk'ibihugu bimwe na bimwe bikomeyemo bitigeze biza nka Namibia hari ibihugu nka Centrafrica byo udashobora no kubibwira ko bate reka hari ibihugu nka Mozambique byo byatabaye n'abaturanye ya Sadeke hari yanze no kubitabara no kuvuga ngo Sadeke ifite ibihugu 16 wenda birimo n'igihugu nka Afurika y'Epfo gikora intwaro gifite amafaranga mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko ni Sadeke none 80% ikoresha inguzanyo ikoresha imiryango y'imari itangwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kanda reya pozisiyo ya Amerika ahantu iri muri iyi minsi noneho uriyo nafate noneho na Cyril muri geopolitiki y'isi aka kanya ukuntu ameze Cyril mu bantu bakigiye Putin. Nkeka ko ari nacyo wenda cyabaye nk'igikombe nko korera ntuza muri Congo keretse hari y'abasiriri yarahinduye uruhande akajya kuri Ukraines ni bwa Amerika ariko zimu sustaininga birashoboka ko Amerika ishobora kuba yarabimbye budget bakaba bari gukoresha budget yabo intandari. Sinzi ubwo impamvu noneho Sadeke ivuga kujya kurwanya M23 ariko nubundi yari isanzweho ibarwana. Ndabona izagomba gukorana n'abafatanyabikorwa batandukanye mu rwego rwo guteza intambara mu rwego rwo guteza imbere ibikorwa by'ubutabazi n'umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ubundi Sadeke ijyamo hariya muri Congo byavugwaga ko igiye kurwana itagiye gucungera nk'uko ingabo za East Africa zabikoraga. Ingabo za East Africa zari guhagarara hariya zigatuma impande zombi zitarwana. Mu gihe Sadeke yo yagiye kwifatanya na FARDC na Wazalendo na FDLR na Barundi aho nyine ni ikosa ryayo ryahise ribera kuko buriya buriya ahubwo nge mbona Sadeke ari kujwa role kuba yo kugiyo yo kuba umuhuza muri kiriya kibazo ahubwo wenda ingabo zayo zikajya hagati nk'uko yabarwana gutyo ariko yigakora mu buryo buri diplomatique mu guhuza impande zihanganye wenda igatumira n'abanyamuryango bake yabaye yase wenda ibona Congo wenda itaduta kuko hari nk'abo Congo yiyamagaba babonye ko no muri ziriya ngabo zagiye muri Congo za Yacliff nta banyarwanda bari barimo yari kureba mu bandi rero bari aho ngaho batageze ariko nanone ikibazo cyari gihari ni uko nka nyuma yaho wabonye ko nka FC yavukiye muri Kenya ubwo Kenya nayo Congo ibira yijonditse urumva muri yesi ikindi gihugu cyasigaye mu Tanzania iri kuri side ya leta byaragoranye rero ubundi nabwo nuko ubwo urumva hari South Sudan yonyine katerebaho iyi ntambara ya M23 ndetse na FRDC aho izarangirira ntitwasoreza kereka niba ari ikindi ufite cyo kutubwira. Biragaragara ko wenda ukurikije amakuru agaragazwa n'ibiki byose nta mu mpande zombi zihanganye nta ruhande rwiteguye kurekura. Icyo mbona rero gikomeye ubwo na Amerika cyangwa se n'ibindi bihugu by'i Burayi cyangwa se n'indi miryango mpuzamahanga bakwiye gukora uretse ko nanone kugikora kanya ntibishoboka cyangwa se n'abariya barwana bakwiye kwirinda ni uko intambara ishobora guhinduka intambara y'akarere kose kuko buriya urebye imvuga abayobozi ba Congo bagaragaza
imvugo ni imvugo za izeruye zisho navuga ko ari imvugo sizo guhembera urwango mu baturage se oya ni imvugo gashoza ntambara kuko ni uvuga ngo ngiye nzakora wa mu president runaka w'iki gihugu ukabidekara ari umuntu nka president umuntu uhagarariye diplomasi y'igihugu urumva neza iyo to gukoresheje ukuntu ifite ukuntu yafite noza kandi noneho muri diplomasi cyase mu bintu byanye n'ubanye n'amahanga ibihugu bigira partenaire ibihugu bigira uko bibana kenshi rero iyo hari igihe gukivuza ibintu nk'ibyo bituma n'ikindi binisha cyangwa se n'ikindi cy'igi partenaire bakorana gishobora kugira nacyo cy'ikikango ku buryo niba twarabonye alliance akanya ya Tanzania Burundi Afrika y'Epfo n'ibindi bihugu kuri Congo dushaka kubonera indi alliance nanone ivutse nanone kubera ko Congo yavuze ko ishaka guhindura ubutegetsi mu Rwanda iyi alliance ikaza ishyigikira FARDC ikaza ishyigikira abarwanya Republika ya Demokarasi ya Congo yazishyigikira abarwanya Republika ya Demokarasi ya Congo kuko urumva ni ibintu biba byo kwinenga uretse ko nanone faze iriya ntambara ya Congo igezemo biragaragaza ko ni intambara udashobora kubanga izarangira ejo cyangwa ejo bundi keretse hari abantu bose basa naho bayifitemo akaboko ubwo ndavuga abantu bari mu cyo twita grand photo hazamo na birabwo byo byibirangange bihari byose baba barusiya bafite wagina group y'aba banyamerika nabo nyuma minsi yashize ngo barazanye black water yabo n'abandi yaba Sadek yaba n'abandi bose barimo hari birasaba ko bumva neza ku kibazo cya Congo ari cy'abakongomani bagomba kubafasha kugikemura ndetse no kumva ko ubwabo ari bafite ntuza kukikemura kuruta undi muntu waresovuye hanze kurutenda kwabwira ngo muhore mu Rwanda nko ku Rwanda byo ntibizakemura ikibazo nicyo ndendaga kukubaza urabona ubundi amaherezo y'intambara azakemukira mu mirwano cyangwa kugira ngo umutekano uboneke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo kugira ngo ayo mahoro agarukeyo nuko bazaguma ku Rwanda cyangwa bazagana inzira ya diplomasi ubundi diplomasi munini akabayiza mbere y'ibindi byose ariko nanone mu byagiye bigaragara nuko leta ya Congo ntabwo ari leta yo kwizerwa mu bintu bijyanye n'amasezerano pe uko iyo urebye amasezerano yagiye agirana n'imitwe igiye itandukanye uretse na leta ya Congo kandi n'izi leta zindi zo mu karere hari ibihugu byinshi byagiye bigena amasezerano n'abantu babirwanya cyangwa se bari bihanganye nabo wagiye kubona ko ikintu cyo kubahereza amasezerano cyagiye kigorana cyane bisaba ko rero ngira ngo bizasaba izindi imbaraga za politiki yaba impuzamahanga cyangwa se n'irenterine muri Congo yo kumva neza ko kiriya kibazo byanga bikunda kigomba gukemurwa kikabonerwa umuti kandi mu buryo bunyuranye nubwo kiri kubonerwa umuti cyangwa se nanone byaba bidakunze abarwana tukabona abarwana utsindwa agatsindwa akavuga ati ndatsinzwe amaboko ndayamanitse niba yaba ari leta inesheje ukaba tuga turebera imishyikirano nicyo cyonyine ariko ni twagiye ntiwabwira ukuntu noneho Felix Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye bari gusubiranamo isubiranamo ryabaye nyuma y'ifatwa rya Rubaya ariko bo ntabwo mpamya ko wenda bari gusubiranamo wenda muri ntuza ariko birashoboka kwako urebye abasirikare b'u Burundi baguye muri Congo ni benshi hari presi yuko hari abadepite mu nteko batangiye kubibaza hari n'abanze kujya barabafunga abasirikare so far rero urumva kandi nanone kujya hariya kwa Barundi hari imwe ikintu cyo gushyigikira ideoloji ndetse no gusa n'abumva ko ibyo Congo ishaka gukora ku Rwanda babishyigikira ariko nanone hakabonemo ni akantu ka gutya hari harimo amafaranga ahubwo icyo twibaza ayo mafaranga yaratanzwe birashoboka ko ari iki kintu bari gupfa bakaba batarayabaye ko bayumvikanye ok Jire reka dusoreza tugushimire ko wari watabiriye ikiganiro cy'uyu munsi dushimire n'abari badukurikiye nyanya ndabashimiye kandi nababwira ngo ibiganiro bya Primo nakagaruka ibiganiro kuri Premier Media Rwanda nakagaruka rero mugira amahoro y'Imana twari kumwe na Jire bye.
murabibona murabizi mugacece ururware rw'itangaza makuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tekuri ivuga ngo Captain Ibrahim Traoré ukuriye gatsiko ka gisirikare